iri ngiri ndabivuga ishize amanga burya nkirangiza gutanga ikiganiro mbabarire ndagenda ntarukataruka ariko aribwo biba ngombwa kugira ngo ibintu tubivuge kuko umuntu ashobora no kuza kubyibagirwa ni nayo mpamvu twabyise ko ari ubuhamya ntabwo ubuhamya nyine niyo mpamvu ntigeze nk'interruptinga ariko mu gice mu kindi gice cy'isaha yenda turatangira kugira ngo tuganize no ku bindi ariko komeza rwose nta kibazo burya rero maze gutanga ikiganiro nabonye mixed messages nyinshi zaranyinkarigingaga zimbwira ziti ikomera ibintu watuvuze ni ibintu bizima birimo ukuri biki ariko ndangije mbona ni meseji zivuye ebyiri zikomeye mbona meseji ya mbere ivuye muri polisi y'u Rwanda ivuye kuri ba bandi birirwa bakurikiranya n'abanyarwanda aho bari hose za CID zahiye iyo mesaji insanga mu rugo iwanjye imbwira yuko ari Kagame ubwe wabitegeka ko nintacece ko ariya magambo navuze yamukozeho ku mutima kandi ko nintaceceka nabyoherejwe ubutumwa noherejwe ni ubutumwa buteye ubwoba umuntu ashobora kumva akavuga ati ndaro yampfuye ko nintaceceka hari ibintu icya mbere njye ubwanjye bazaza bankure aho ndi bangarura i Kigali ku ngufu kuri kimwe cya kabiri bazanyica izo ni options bambwiraga icya gatatu bazica abavandimwe banjye ndetse ngira ngo n'uwo twari twigeze gusuhuzanya mu ntoki akabibona nawe azahagwa ngomba rero guceceka uyu munsi rero uretse ko nazanye n'ubutumwa bw'imana nanone ariko ndagira ngo nanone nkore indi statement ku giti cyanjye statement nkoze rero uyu munsi ni ukubwira Kagame ngo sinzigera nceceka kuko icyo gihe namutumyeho wampaye iyo mesaje nanone namutumye mesaje imubwira ngo sinzigera nceceka sinzigera na rimwe nceceka kuba byonyine mushobora gutinyuka kumbwira ngo mugaragaza mu nkuru aho ubundi se nabacitse mutarora icyo gihe mashinare yanyu yari yahumye nibaza ko Imana twagendanye ndi mu Rwanda nkarinda mpava mutanyishe nibaza ko nayisize mu Rwanda iyo rero tugira ngo Imana yacu ibera hose icyarimwe Imana yanjye nagendanye nayo n'ubu turacyari kumwe ni nacyo gituma igira icyo ikanyongorera ikintu mwe mutazi ibyo rero mu byibagirwe byo kuvuga ngo muzancecekesha ntabwo nshobora guceceka ndi hano nzaceceka naho nzaba ndi hose sinzaceceka nushaka kuncecekesha muzanyice sinzigera nceceka ibyo kumbwira rero ngo mugise abavandimwe banjye abavandimwe banjye y'abanyarwanda bose barambabaje iri mvuga ntabwo mbivugira jyewe ubwanjye iri mvuga ni struggle abantu bose bahagurukiye kugira ngo u Rwanda rubone amahoro icyo nifuza ni uko abantu u Rwanda rubone amahoro abavandimwe banjye ikanbishuwa ndabakunda pe ariko n'abanyarwanda nk'abandi abavandimwe banjye bakuguye inyuma bagukorera amanywa n'umunsi niba ushaka kwica uri ubica uzaba wikuyeho amaboko ni Kagame mbwira niwica abavandimwe banjye barimo mfite abavandimwe benshi cyane hariho nabo nabutanazi ariko icyo nkubwiye cyo niba hari abafana ufite bakuri inyuma babwirwa bagukomera amashyi nabo ngabo nubica rero uzaba wiyata amaboko ikintu icyo nkubwiye cyo nubica n'abavandimwe banjye n'ubundi naho ndi nzabona abavandimwe n'ubundi nababonye uyu munsi abavandimwe nta n'umuvandimwe wanjye nazanye nawe iyo ndi ariko abo nasanze baranyakiriye ndetse wenda tubitanasa n'uruhu abo nabo ni abavandimwe njyewe ntunyibagirwe ko ndi n'umukristu Yesu baramubajije bati abavandimwe bawe ni mama wawe n'ababyeyi bawe barimo baragushaka barasarabwira ati abavandimwe banjye ni abo turi kumwe
byumvikane ko ndi hakanya abavandimwe banjye no nshobora no kubikora ndabakunda cyane ariko ndashaka kugira ngo nkore statement y'uko abanyarwanda bose bava amaraso kandi bose tubifuriza amahoro tubifuriza ineza buriya turenda kumbwira ko toyi warasheje ubundi ntabwo umuryango we buriya wo wababaye buriya se yari umuntu gito ubu turenda kumbwira Alphonse wishe abana be ukabagira impfubyi yari gitoya yari yaragukoreye bikeya ibyo rero byo kuntera ubwoba ngo uzanyica cyangwa ngo uza ndakubwira ngo uzanahagurutsa yeri uzohereza uburozi bwawe imana izabinyereka mbere nisanabinyereka mbere izabirebera kure niba tugira ngo birebera ku migambi yica kuri kayiburizamo ni nayo mpamvu iba yagutumye ikakubwira iti nyamuneka dore ntuziyamamaze undi manda nk'uko urayabibonye ko ugiye kuzabikora yirebera kuri imigambi y'incakura ikaburizamo ndimo kubwira Kagame ntawe undi ndimo mbwira ibyo rero byo kuntera ubwoba ngo hari abasinyiye yuko ngo bashinzwe dosiye yanjye ntagira ngo mbabwire rwose ko bashinzwe dosiye izaba gushawuguye ni dosiye iri complicated dosiye yo kunshingwa ni dosiye iri complicated bazarinda Kagame n'ababirenza bakinyiruka inyuma ngo bazafata yewe utegura kunyoherereza uburozi wanjye mu rugo mwamenye ko uburozi bwahagurutse ubwo ngubwo uwo bene uwo nguwo ntuzadiringa nawe mubwire biratubwira ngo rega ngo ari umurwana nabo ngo ntabwo ari abanyamubiri cyangwa bava amaraso ngo turwana na principalities imana yanyiyerekeye uriya muyobozi w'u rwanda ari dayimoni uriya ni umuntu ukoresha imyuka y'urwego rwo hejuru ni nayo mpamvu guhangana nawe tugomba guhangana nawe turi mu mwuka abakristu basenga mu kuri no mu mwuka baranyumva ibyo mvuga niyo mpamvu rero twebwe biratuga ngo ntabizaba ngo ntabihishuriye abakiranutsi banjye nshima imana uyu munsi ko nayimenye kandi nkaba ndi umwe mu bari bahishurirwa ibyo ngibyo mbega ubundi uzanyirukanka inyuma wowe uri hehe kuri kwirukanka inyuma teye ubwoba kurusha ndababwiza ukuri banyarwanda banyarwandakazi abantu bari muri ino kongore n'abatari muri ino kongore bitegura ngo bagiye kuzajya gutora kagame ni ugutora urupfu uzatakaza ibintu bibiri uzaba wisinyiye urupfu rwawe kuko kagame agiye kuzagendana n'abantu benshi cyane nutora kagame rero iriya karita muzi ibintu bita pasova ibi nshobora kubivuga abantu bakavuga bati ni ugutinyisha nk'uko bayarokoreye ubu rero bagiye gutinyisha abantu ngo uzatora ngo uyu ngo ni ikarita uzaba wasashe ngo wigaragaze uriwe imana ninyura hariya waratoye kagame wowe tora kagame witorere urupfu uzajyana nawe nyine kuko uzaba waramutoye imana niza gukubura se y'abadayimoni n'abashefu wabo uzagendana nabo kuko wize biratubwira ngo ntimukiteranye n'ibyo mudasa niba utamwemera utemera ubwicanyi bwo ntiwemere ibinyama bye ntiwemera uwo ari we ntiwemere pasoni uriyo wimutora wikwifatanya nawe nugenda ugashyira hariya kasha ugasinya ugatera agakumwe kawe ngo uramutoye no mu ijuru bibiriya tubwira ngo ibyo mukora hasi ngo no mu ijuru biba byanditse ugendere abanyarwanda abanyarwandakazi bagejeje imyaka yo gutora muzagende mu mutore n'ubundi muzajyana nawe abakurura ibyo mu mwuka b'abasenzi b'ukuri bazi neza ibintu bitegereje bigiye kuba mu rwanda hariya ko ari ibintu biteye ubwoba bazi neza ko hagiye kwaka umuriro bazi neza ko ukuboko kw'imana kugiye kuhaca hariya
maze rero iyo mbaye naburiye wabyemera shwa niya shwa kubyemera shwa kutabyemera ibyo birakureba kuzagenda ukajya kuresha ngo ngura mushaka ukajya gutingira y'abantu ukajya ukaburiza ibisahano ibyo birakureba ariko yewe ndi mwebwe ntago nabikora kandi n'ubundi ibi Kagame wa mutora utamutora azahitana benshi Kagame n'umujinya we ni azagira gusa kumenya byonyine n'ubu ngubu kandi ari yumvamo ko Kagame atakigiye kuyobora kiriya gihugu ibi ngibi iyo bavuga ngo bagiye kujya mu matora bagiye kugira gute ese ndi just sheerage ntabwo ibi ngibi ushobora kubibeshya umunyamwuga It would have been prudent for him kuvuga ati ndarangije manda zanjye n'ubundi mana niko yabinsabye ndarangije manda zanjye kuko izi manda zo yasazinze imana yari yarazemeye ngo azisazinge ariko iyi ngiyi na biravuga ngo wenda bazaterana ngo ariko sijye uzaba mbateranije aba rero bicaye muri ino kongere subira kuri cya kibazo cyawe brother aba bicaye muri ino kongere bateranye imana itabateranyije icyo gituma batoye shefu w'abadayimoni ngo abe we uzabayobora ntabwo rero umunsi imana yadusezeranyije ko igiye kuzana amahoro hari indirimbo nkunda cyane ngo hari ijoro ry'umwijima ngo ariko ngo bwacya hakaba igitondo cy'ihumure igitondo cy'ihumure kiri hariya dutangira twatangira n'indirimbo ivuga ngo njyabo n'insinzi yabera insinzi yabera iri hasi ibyo ndayivuga nshize amanga naho ureke yansinze efuperi se yatsinze ko yatsinze abayi bayoboye bose bagashira wambwira akanyarengwa ari hehe yakoze bike se wambwira seta ari hehe yakoze bike se wambwira rwigema wambwira nde wambwira kayumba bari hehe y'ubungubu abo bose kiriya gihugu ntibagitangiye amaraso yabo ntibagitangiye everything kayumba uriya yari afite umurimo mwiza uganda ndibaza ko ari umwe mu bawufisiye bavuye uganda bari bafite akazi keza cyane ariko uyu munsi si impunzi iyo niyo efuperi uvuga ngo iririmba insinzi se baririmba ni iyi muri political program yabo uko bari bafitemo kuzacyura impunzi bakaba barazidaburinze impunzi ziri hanze y'igihugu cy'u rwanda ubu ngubu zaraduye kuko wambwira ko esiteri yirata insinzi niyo bavuga insinzi ya kagame ubwe kuba yari amaze gufata abanyarwanda bose mu ntoki akabagira abacakarane ni uko nguko iyo niyo nsinzi esiteri iririmba iyo urebye mo hariya uretse ba bamporiki batazi n'iyo byaturutse baririmba n'aba evodi n'abandi bo ngabo n'aba rucagwa esiteri nshyashya bakubiye no kwinenga izina ryayo riyikwiye nabo kagame yirirwa abirata bavuga ngo baguhora ikirata ngo bajya witwa abantu ababyeyi rero bitwa abamporiki bajya ngo baguhore ikirago yarangiza ati nduhungire ati ahubwo njye naguhindura izina ryawe amazina yawe ntayahindura uko ashatse tuwe na ambasaderi ati agakinira kuri ambasaderi we kuri akavuga ko izina rye ryo se yamwise ridafite sense ahubwo akwiye ngo nduhungire iki nduhungire he nihi has sense kuko se wari mu ishe hasi iki cyo yari miti ariko kubera ubwirasi bwe arumva ko ambasaderi we ni nk'umuboyi we wo mu rugo ashobora kumwita izina rya shaha ishaka nduhungire iki
ubu ya mwese nduhungira iki bankora iki nawe baguhora ikirata ibintu nk'ibyo ngibyo byo kwibyubwira sima ariko ziriya zose ni characters z'abadictators especially bamaze gusinda dictatorship bamaze kuyisinda uriya ageze ku teremuko niko yatubwiye urerega he's so prophetic uriya ubuhanuzi bwinshi n'ubwihanurizi aravuze rwose yaratubwiye ati tugeze ku muteremuko namwe mumbwire ikintu kigeze ku muteremuko iyo kirimo kumanuka ko kigira rutangira yewe kamwe nini yangaha ariko ku bintu bya kongere yewe navuga gusa c'est dommage kuko ntabwo nagakabonye abantu batekereza babona aho ibihe bigeze babona ibintu turimo gucamo igihugu cyacu gifite ibyago igihugu cyacu gifite ibintu byinshi cyane dupfusha abantu buri munsi abantu bishwe mu buryo busobanutse abantu bacu barashonje mu by'ukuri dufite umuyobozi utanahaba ntahaba ntanamenya n'abantu uko bashonje he's not even interested ntanaye n'iyo abantu babivuze bavuga bakiri bucecetse we are just talking nothing ariko abantu nimona zirirwa zicaye muri parliament bashobora gukwesereza anything ndi questioning n'aya mafaranga bagiye gusemerwa mu matora atariho ariyo si amatora ariko bicare barabasakinga umuntu ngo nujye kuzabahagararira mu matora ubu rero ejo bundi yatanze kandidatire arayininga apakopera ibyo Diane Rwigara yari yakoze Diane ndamukunda rwose yusi ubungubu barahagurutse mwabana mwe mbateye iteka wa mugani w'abarundi muhaguruke yusi muhaguruke nta muntu uzabohoza igihugu cyacu uretse yusi ibyo nabyo Diane yarabivuze avuga ati abana bamfasha cyangwa abantu bamfasha bamerewe nabi niko bimera iyi ni struggle hari abazapfa hari abazafungwa hari aba dufite n'ingero nyinshi dufite abantu nka ba Victoire abo ni intwari zitangiye igihugu ariko ubu Victoire yicaye hariya nk'umugome cyangwa nk'umuntu ufite ikintu yahemukiye igihugu ariko uriya mwana w'umukobwa ikosa afite ni irihe abantu bose ko babizi Mushayidi azirika Rugigana azirika Rusagara azirika Tom ubwo abagamba n'abandi bose bazirika ibyo byose rero abantu bakabicaho ariko mujye mutinya Kagame ni igitangaza koko uzi ko yafashe abanyarwanda akabonza ubwonko agakora ibintu njye narumye uzi ko afata umuntu murabona bariya abagore buzuye muri pariyamenti cyangwa no mu myanya yindi ngo yitwa ngo ifata ibyemezo bababeshya ngo ifata ibyemezo bifatirwa mu rwiza ibyemezo bifatwa n'umuntu umwe witwa Kagame ariko bariya abantu bose bicaye hari uzi ko Kagame yica umugabo wawe mu gitondo akakugira ambasaderi nabi umwumva icyo kintu umuntu akwiriye kucyumva yica umugabo wawe uyu munsi ukaba ubizi neza ko ari bumwishe kandi kuko wenda atekereza ko hari icyo wavuga cyangwa ugiye kugira ibyo uriportinga nangwa iki nangwa uzakomeza ugira n'abo muvugana n'iki akavuga ati reka mucecekeshe mugira ambasaderi akakugira ambasaderi ugatangira kwirirwa umuvuga nawe ukabyemeza ubwo bufatanya icyaha ubwo koko ko warebazwa wenda amaraso y'abandi bantu waba warishyira hafi uwo maraso y'umugabo wawe uzayashyira he koko mwabanye mu rugo mwagize gute uwo mugabo wawe wibagiwe muri kuri urwo rwego kuri iyo dogwe ibyo bintu koko uzabisobanura umuntu wakwiciye umugabo
akaba ariho wirirwa usiga amavuta uvuga ko ari umuyobozi w'ikirenga utaraho abo rero nibo bagore bibuhoye mu Rwanda nibo bagore batejwe imbere nibo bagore bagize pourcentage iyo mu nzego zifata ibyemezo niba ari 40% sindi 60% kugira ngo tuje sezi pourcentage cyose yeje ya 50% ubwo umugabo wawe bamufunga uyu munsi akaba ari mu munyuru ejo mu gitondo bakagushinga umurimo ukomeye ntacyo uzigera uvuga kuko ntushobora kurwanya leta ukorera wendaga baragucecekeshe niyo bavuze uravuga uti umugabo wanjye yari inzuzi akubwira ibyo kuvuga akakubwira ko umugabo ukavuga ko umugabo wawe wizi njye bajyaga bambwira ngo nizansabe imbabazi nibaza niba nkwiye kuza gusaba nzasaba imbabazi zezi ngo Alphonse yangaga igihugu yari umwanzi w'igihugu nicyo gituma baramwica nanese Alphonse ko bamubujije ahubwo iyo batamwica bakamubwira akaza agasaba imbabazi njyewe se ndasaba imbabazi ndasaba imbabazi umuntu bamaze kwica wowe ushaka ko abantu bagusaba imbabazi ushaka ko abantu bagusaba imbabazi abandi bantu bazi ubwenge iyo bashaka ko abantu babasaba imbabazi ntabwo babica wera bicara nkiza agashaka ko abasigaye abavandimwe babo basigaye ngo ari bo baza gusaba imbabazi uziko ari agasabo ari umufaransa wanditse wanditse aga coupling kaga muri ye ngira ngo wenda abantu bajya basoma plays cyane cyane nk'izo mu gifaransa baramuzi uwo mugabo yanditse agatabo rwose gasekeje noneho yandikamo umuntu wakundaga wari umunyamafaranga kandi akanayakunda cyane noneho ngo akicara yahisha ibi yaza time akumva amafaranga ye aho yayabitse hatari sefu akayafata akagenda akayahisha ahandi hantu akongera akavuga ati buriya hari uwambonye akongera akayimura hahandi akayatwara ahandi noneho bukeye aza kubera ukuntu yisaraga buri kanya ya mafaranga ye ayimura bukeye noneho tuzabona ko ya mafaranga yabuze kandi ngo atabuze ahubwo yibagiwe yageze aba computer noneho rero araza ba bandi bose yakekaga ko bashobora kumwiba amafaranga bose arabafata bamwe arabaicabandi mbega arabazirika abandi sinakubwira ibyo yabakoreye nuko noneho rero ngo ageze aho nawe yifata ukuboko aravuga ati ni wowe ushobora kuba wanyibye yifata ukuboko nuko finalement ngo icyo yakoze yaje kubabwira ati nintabona amafaranga yanjye mwese ngo nawe arimo ati mwese ndabica nindangiza nanjye nimanike munyumvire namba gituma nzanye aka gasore rero ni Kagame agiye kwica abantu bose abandi bafunge abandi bagira ate narangiza nawe arangize yimanike kandi muzabibona asa nimanika nazabura uko agenda ariko mu buryo ari we uri responsible nafashe umwanya munini cyane kuri iyi ngingo ariko byari ngombwa ndumva nayihinira aho ngaho murakoze urakoze cyane byari ngombwa nk'uko twabivuze mu kiganiro hagati twagiraga ngo twe kugira interruption cyangwa se tucemo kabiri message cyane cyane ubuhamya noneho nabo abadukurikiye bashaka kumva nyuma y'igihe kinini aho waruhirukira kuri radio itahuka ariko kuri ubwo buhamya hari ibintu bimwe mbere yuko tuva kuri iyo ngingo dufata akaruhuko gatoya nagira ngo mbanze nkubaze ngusabe nako ko wagira icyo uvuga kuri ingero zimwe na zimwe wagiye utanga
kugira ngo tubashe kujya kuri turiya dupointi tundi kandi wagiye udukomozaho turaza kutunyuramo mu buryo bwihuse ariko mbere yuko tuyijyaho no gufata akaruhuko gato yaho turi buze gukurikira mu karuhuko gato cyane iminota itanu turaba twumva indi ndirimbo ariko noneho mbere yuko tujya mu kiruhuko nagira ngo nkubaze ku byo wari wavuzeho hari ingero watanze kuri abantu nk'aba Inyumba Aloysia watanze ingero kubitwa ba Mazimpaka Patrick uvuga ba Rwigema ndetse mu makuru dufite nuko list ikomeza kugenda iba ndende aho na Tito atangiye kuza mu majwi hari abantu bavuze barimo Jean Kayumba harimo Colonel Patrick Karegeya ndetse benshi cyane abo wavuze ibyo wavuze byagiye bigeraho ariko ikintu twabonye nashaka kugira ngo ugiye kivuga nuko hari abantu bamwe ibyo batigeze babibonamo isomo cyangwa se babibonamo ikibazo ntabwo tuzi impamvu bagenzi babo abari inshuti n'abo bantu bose bagiye uvuga n'abandi tutavuze Rose akabuye sinshaka ko tumuvugaho ubu kuko turi buze kumuvugaho tuvuga ku rugendo Madame Jeannette Kagame afitiye mu Bwongereza ariko abo bandi bose tuvuze hejuru n'abantu bamwe bagiye bagirirwa nabi kandi koko nk'uko ushoje uvuga bikarangira basabwa yuko baza guha ikuzo gutanga ikuzo ku muntu wabahemukiye ngendagira ngo mu magambo magufi yenda ugire icyo ubwira cyangwa se icyo watubwira kuri abo bantu bandi bareba izo ngero zose bo bakumva ko yenda bashobora kuba bafite ibyo bakunze kuvuga ngo ni igiti yenda ufite ubudahangarwa bushobora gutuma ntacyo uzaba nge hari ijambo rimwe umugani utari umugani w'ikinyarwanda nzi wanditse mu bitabo ariko abantu benshi bakunde kuvuga mu buryo bwa joke cyangwa se blague bavuga ngo nuzabona imbwa mu giti ntuzatangazwe nuko yageze ngo nguzajye wibaza sinzi ko nasubiramo neza ariko ngo ubonye imbwa mu giti jya wibaza uburyo yahageze Kagame nibyo koko afite ibintu bimwe bishobora gutuma twifata ku munwa wowe nanjye ambassadeur ya Charlotte tukavuga ariko ibintu nk'ibi ngibi biba toléré mu buhe buryo ariko turabizi neza ko nibyo nkunze kuvuga kenshi ari size y'umubiri we ni umuntu ushobora guhuhwa n'umuyaga ntabwo ari ukuvuga ko ari umugabo w'umunyabiganga uvuga ngo ashobora gutera ingumi ukagwa hariya ahubwo nayo iguteye niwe wako n'umuntu ubona ko asukuma ariko iyo ubonye akanga atera intimidasiyo abantu bose hari inzira nyinshi ijya nsaba abanyarwanda haba ari uguhunga haba ari ukuvuga nk'uko nguko urimo uvuga ukamwamagana nongeye nsubiremo uwo mugani ngo ubonye imbwa mu giti uzajye wibaza ahubwo wayihamanitse kuko imbwa ntiyurira ndagira ngo yenda hariya bariya abantu basigaye muri ntabwo nshatse kuba ko Kagame mutute ko ari imbwa ahubwo ndavuga uwo mugani gusa ko nubona ikintu gikorwa nk'icyo ngicyo hamwe gikorwa tukifata ku munwa kibibaza uti bishoboka bite none abo bantu bose uravuga uti yahemukiye abanaba izo nkotanyi bose zirabazi zirabumva abatarabaye impunzi bari muri gereza abatari muri gereza ubu babaye magufa ni iki gituma batabona ubu budahangarwa batekereza bafite bakavuga bati jyewe sinzaba nka Charlotte ntabwo bazange sinzagera ahe sinzaba nka Kayumba nka Karegeya sinzaba nka Mazimpaka sinzaba nka Rwigema nako nka Inyumba n'abandi niba koko nibyatito bishobora kuba biriho bishyiraho ngaho akumva ko ubwo budahangarwa ashobora kubukurahe nagira ngo ugire icyo wavuga kuri abo bantu gato gusa magambo magufi noneho tujye kuzindi ngingo cyangwa tubanze gufata akaruhuko mbere yuko tujya kuzindi ngingo ambassadeur Charlotte Securex, c'est la différence entre... C'est ça, gérer l'agenda de vos vacances et moi je m'occupe de gérer les pécules. Et... C'est ça, gérer l'agenda de vos vacances et moi je m'occupe de gérer les pécules. Securex est la solution pour vos défis RH. Nos 1500 experts sont parés à vous aider.
Pour l'administration des salaires, par exemple, regardez sur securex.be. Buriya abantu naho baba baragiye mu muryango nkuriya bakawufominga bakawukuza bakawukorera bakanawitangira cyane ariko along the way hari ibintu bigenda bihinduka ku muntu hari abantu bafite personalite itagihinduka amambere nabuze ku muntu kandi n'uyu munsi ntari buregure kuvugaho kuko muzi rero nkunda gukomperinga abantu abo bantu uko ari babiri kuko nzi ko umwe ahiga undi kumwica ndetse ngira ngo anamwisha ubanza we yanamurya ntani akamumira kugira ngo abeshu n'umurambo we utazazukuka mu akawubona nkunda gukomperinga Kayumba na Kagame Kagame iyo ugiye kumureba izo zose arazizi azi ko abantu bamwe bashobora kuba corrupted moral corruption arayikoresha cyane azi egi ko bamwe irimo gukacinga pu kandi bamwe bakagenda bavuga ati ndanashaje ngo nzasubira mu buhunzi koko ndashaje ubu reka nze kubyemera uko bimeze uri muntu afite ingabo nyinshi afite yubatse akazu mbega nta kintu ntwari wamukuraho byararangiye Kagame byararangiye abandi bakabona ukuntu yica ukabona umuntu nka Karegeya amwishe kariya Kagame amusanze na South Africa aho yahungiye ukabona umuntu nka Bihozagara bamutsinze hariya i Burundi abo bose ni abantu bafomize uyu muryango kubwira RPF noneho rero aba ni abantu ya ubundi yari azi neza ko ari n'abagabo mu by'ukuri b'intarumiko noneho ukabona hari abantu bamwe bayatira ku izima ryabo umuntu nka Karegeya umuntu nka Bihozagara umuntu nka Kayumba ntabwo abo ngabo ari abantu wapfaga guhindura uko ushatse noneho rero nicyo gituma yamukurikiye akamwica Kayumba rero yakijijwe n'Imana Imana yaramurinze buriya ifite ikimurindira no kugeza kuri uyu munsi kuba atari yamwica kuko ni kenshi yashatse kumwica baramwica ariko buriya ni uko Imana yamumwica ayo madayimoni yishyira hejuru ariko ukuboko kw'Imana iyo kukuriho ayo madayimoni yitera hejuru ariko akagaruka akaba ariyo yisenya nk'uko bigiye kuzagenda noneho rero Kagame agafata amafaranga abantu bamwe akabashukisha udufaranga noneho abo bantu abo ni ba bandi n'ubundi baba baragiye bari muri struggle ariko bagamije ibintu byo kuza wenda icyo gihe si cya amafaranga barebaga ariko ubu bakavuga ati ese kuba nyine amafaranga ajya nacecetse ubundi uwo birukaza inyuma ko ari Kayumba gusa noneho yajya kubona akabona ejo nubwo birukanywe na Kayumba gusa akabona n'akazi niwe nawe baramwisha akavuga ati ya Kayumba gusa nyine n'abantu bavuga nkaye bahafite personalite nk'iya Kayumba uyu nguyu we bamwise iki kandi ubwo abo ngabo rero ni abantu batangiye kugenda bakanguka bavuga ati ariko nubwo aduha amafaranga nubwo aduha imyanya nubwo agira gute ndebera nk'ubu bakarugarama Karugarama ngo yavuze kuri constitution nka minister wa justice yagombaga kugira icyo avuga niba rero ngo aravuze ati constitution ntikwiriye guhinduka kandi wibutse ko yari yabanje kubashuka arabanza akavuga ati kamu 2017 the constitution should stay as it is. That's the guy who is in charge. When you're in charge, you are supreme leader. Who should to protect the supreme law of the land? When you're accused of that, come 2017, how constitution is a Hindu? You need to just serve it. Atavuze icyo ngicyo nikajyasitse aravuga ati yes the constitution is not going to change umunyamakuru niwe abahuriye ahantu akamubaza ati
what do you think about the constitution? Are you going to amend the constitution to accommodate the incumbent? Akavuga ati no. That's not going to happen. We don't have those intentions. Cyane cyane ko bafite backing ya chef ijambo yavuze. Yarangiza akabizira. Kuko Kagame we is a serial liar. You must mark that one. Surviving his cabinet, surviving his system, you must know how to read other things other than what he says. You must know how to get the real him, how to get the real information. Otherwise, you won't survive. Because it's quite a bit of a there are two different things. These are two different persons. Actually, now I'm going to have done with abantu babiri ahubwo barimo abantu benshi cyane nuko rero demonic powers zimukoreramo azikoresha. And he is always has putting on an intimidative face. Nashitejwe cyane na article Brava Himbara yanditse ejo bundi aransetsa rwose aravuga ati Kagame bamaze kumutora ndumva yo ati ko yaraciye muri The Rwandan aravuga ati hari kuriya ko ndeba ya Putin zone a face that is so gloomy. He's sad. He has a sad face. Ubwo kandi iyo sad face ayifite bamaze kumwanawunsinga ngo nuge akwiye no gutanganyira ngo kandidatire. Ariko kuvugana n'abanyamakuru he had the gloomiest face ever. Noneho Himbara yibaza impamvu yababajwe n'iki kandi ko ibyo ashaka byose babimo. He should be happy. But that's not him. His demonic power is at work. He must be the other one that is supposed to kill fear in people. Wamubona ugakangarana. Abatamubona ngo bakangarane ni batwebwe bakijijwe. Bafite umwuka w'Imana ubariho. Amanda rimwe ababwiye yambwiye ngo ni iki gituma wutanyira. Yambwira ngo Imana isumba byose ituma ntagutinya. I'm not sure niba yaricaye nyuma akabitekereza ibyo bintu akibaza impamvu musubije icyo kintu and it didn't take me time to even internalize it and think about it. No, it was just like straight. It was the simplest question ever. Kututanyira kubera Imana indimo udafite umwuka w'Imana rero nshuti yanjye umera nk'aba ngaba bana. You either back down ukamera kukura n'ibirenge ukamera gutukwa na Kagame yaje kuba adresinga bagiye muri ya mwiherero yabo n'iki akabatuka bose you are all fools, you have not been able to achieve this, mwirirwa mubeshya amahanga ngo mwakoze ibi n'ibi n'ibi bya bindi bya za secret zose akazisirira aho ngaho akirirwa abantu bose yabagize intuza akikubita mu gituza ati ubona ziriya ngagiyo zikubita mu gituza kugira ngo ziba zerekana ngo amde supreme nawe akongera akajya bajya imbere akakubita mu gituza cye. Everybody else, prime minister agahaguruka akavuga ati nyakubahwa perezida wa repubulika abantu bose they are stupid, they cannot perform, you are the only one. Ubu ngubu si uwabivuze ari hehe? Barabanje bamushyira ku gatebe barangije bamuzana ngo niba ari iki muri East African Community. Umuntu nka prime minister Rwigema akamuhunga yarangije ejo mu gitondo akamuhamagara akamuzi ntuza y'akanyobwa n'imbeba agashifataga akanyobwa akagashyira ku rwego ko cakamuhamagara nuko ba everybody wese bamanutse bagiye. Evoda akavuga akababwira ngo ni agasiko k'amabandi mwana ubu yicaranye nabo muri kabinet bose bazi ko atakibabona nk'amabandi ubu nawe yagiye kuba rero ibandi mu bandi
I'm sorry now, ubwo ari njye wivuze ariko ni wowe wabyivugiye. Ubu Kagame ko yiyise ngo he can't be that stupid. Ubu umuntu nahaguruka akavuga ati that guy is stupid. Azavuga ngo hari umututsi. Yavuze ati Kagame yaguze ibintu biri intege nshaka kuza kugaruka. Kagame yaravuze ati ntabwo kano 2017 sinzongera kwiyamamaza agendika negame hari abandi bazajyaho. Ati I cannot be that stupid. He said that. Shate waza no gushyiraho iyo clip abantu bakayumva. Cyane ikintu arangije aravuga ati ndamutse ngejeje muri 2017. And remember on a different date. Ati ntarabonye urusimbura. Ntarateguye umuntu ushobora kunsimbura. Naba narafeyirinze in the first place nta nubwo naba noneho nkwiriye no kongera kwiyamamaza. There you are. That was a very interesting fact. Very interesting indeed. This is the guy now. He's rolling back. I'm a role model next one. How is he? If you're here, Abanyarwanda, barabaye corrupted barabaye buriya abanyarwanda ari uzi abantu kwica ukababanamo icyizere cyeje ukababa abantu yarabamaze Kagame buriya n'ubundi nimbarwa basigaye icyo ko mu Rwanda hariya hari abantu bahari yiteguye no kumurwanya kandi azaba taken by surprise no mu rugwiro habonetse n'abantu bazahaguruka bati wiyadane mu rugwiri we iwe ariko bazabwira rero aka gasore ka yafule ngo wa wundi we ugakundaga amafaranga cyane nawe yararangiza yinyica Kagame buriya finally ashobora kuzirangiza akica akica n'abana akica na Elizabeth iwe bakajyana. That's how it happened to dictators like those. They never survived. Yeah, but it was no game. Nibo bwabo bari gutangira bakamubwira bati wait a minute. This is what you said. So they run in public. This is what he said. This is what is right. As the constitution should stay as it is. Arangije the following day at Abanyarwanda niko babishaka. Hari agakripu njya nkunda bamukomperinga na mini n'indi kandi bajyaga bavuga ngo we ntiyize amashuri uretse ko n'undi amashuri ye ntawe yara ariko ngo nani navuga ati n'abajyande rwose na the people of Uganda want me to stay and be president for life. It's comparable to such dictators. Nabahayitire ribariya n'abandi bose bakoze ibidakorwa cyo kuba I think he is going to be the leading on the list. Azabahiga ifinarumu. Ubwo rero urumva abantu bose aba yarabateye ubwoba urumva abantu uzi ko uri buvuge bugacya kwishe icyo gituma abantu bose batwumva wavuze nk'ibingizi n'uwo mwavuganaga ntiyongere kukuvugisha. Nababwiye ikintu cyantangaje cyane abo bavandimwe banjye avuga ngo agiye kwica nta n'umwe ushobora kumvugisha today even before na mbere y'uko mvugira kuri radiyo itanga nta n'umwe washoboraga kumvugisha. I tried to call one of my relatives muvugishije nshaka kugira ngo mubwire arambwira sayiwe turacyabaho mbega twari tuzi ko utakibaho ndavuga nsi ko mwari muzi ko ntakibaho kuki mutandangishije kuki mutarangishije ni uyahe maradiyo mwacishijeho amatangazo neva ntawigeze nshakisha bitavuze ngo ntibankunda ariko barafite ubwoba none ngo abongabo nibo bagiye kunzira nta navugana nabo ntibazi uko mbaho ntibazi iki abongabo rero ngo nibo bagiye kuzica ntawe ushobora yewe niyo wababwira uti nyamuneka. Ubu ngubu ikintu cyose cyitwa ngo
bari bazi ko ari cyane nibyo nagurishije barimo gushaka kubyaka abona bigurishije muzumva ubu nange barimo barankura nyitegurira dosiye inore zirirwa zinyirukanka inyuma uri rukanka inyuma yanjye ana yanjye izaba ayo maguru n'amaboko yibereha ibyo rero aba bantu icyo nkubwira inshuti yanjye aba bantu barashize abantu barashize barashize badasingwa ngabo bose bakayumba kandi ariya bose bari abagabo b'intamikwa hari abagabo bafite amateka bakoze Securex c'est la différence entre oh quand t'es malade longtemps il y a Sarah des RH qui t'appelle chaque semaine quoi et oh quand t'es malade longtemps il y a Sarah des RH qui t'appelle chaque semaine quoi Securex est la solution pour vos défis RH nos 1500 experts sont parés à vous aider pour votre politique de présence par exemple regardez sur securex.be Kimba yakoze akazi kandi kugira ngo azizavinge uwari uyu munsi ukamu very sure ikintu kayumba azira ni personality azira ko yanze gucina inkoro azira ko yanze ko abanyarwanda bitwa agaceceka azira ko yanze kuba uwatari we nibyo Rudasingwa yazize nibyo Patrick Karegeya yazize ntabwo nkari ari abagabo washoboraga gufata ngo basanike ibintu byo kuvuga no ngo ubagire nk'akuriya kose yasi ihinduye abantu none bashinguje rero babampura iki n'abandungire he yirirwa biriya wabigira Kayumba cyangwa wabigira Rudasingwa baza ukamwirira ataho hari ukamuhamazina atigeze agira akakwemerera abantu bo muri RPF rero nukunguko yabagenje ndetse n'abo muri leta ye n'abariya bose yagiye akura mu mapariki atabaho za not parties ati zirirwa zitanga umukandida utari n'uwawe so this is what happens baba compromise ukuntu uri chip ariko ibyo byose jyewe I attribute to something to do with the personality umuntu ufite personality we hariya ntabwo ahatinda